Mukamana Maria n'umugabo we Hakizimana Alexi batuye mu kagari ka Mvuzo umurenge wa Bumbogo. Tubasanze mu mirimo yo mu rugo, umugore atetse ibiribwa bahawe. Bemeza ko ibiribwa bamaze icyumweru babihawe byabafashije muri ubu buzima bwa gahunda ya guma mu rugo mu mujyi wa Kigali, ndetse ngo byuje ubuziranenge. Bamagana abasiga isurambi serivise nziza nk'izi. Ishyimbo twahaye ni byiza, turabiteka bigashya, nta kibazo bifite. Ibi biryo baduhaye rwose byadukuye kure, byaradufashije cyane, kuko nta kintu twari dufite kubera ko byari byanadutunguye bitunguranye. Kuri uyu wa kabiri mu mujyi wa Kigali, igikorwa cyo gutanga ibiribwa cyakomeje ku baturage babaruwe mu cyiciro cya kabiri, abo basanze ibyo bari barizigamye byarashize. Bavuga ko ibi biribwa bibafasha kubahiriza amabwiriza yo kurwanya icyorezo cya COVID-19 baguma mu rugo. Ibiryo twari dufite guma mu rugo itaraza byari bimaze kurangira. Ubwo rero turashimira leta yadutekerejeho ikaba itwongereye ibyo kurya. Ubu ngubu ndishimye cyane, ndishimye kuba leta hari ibyo nzaniye byo kurya. Ya byose biracuma iminsi, sinzi bizageza ryari, ariko ibyo byose ndishimye kuba nyine hari ibyo mbashije kubona bishobora kumfasha muri iyi minsi. Nk'uko turi mu rugo, ibi nyine turabigereza tubyifashishe, ubwo nitugira ikindi kibazo tuzahamagara nyine izindi inzego zibishinzwe. Inzego z'urubyiruko rw'abakorerabushake, abayobozi b'amasibo bari gukurikirana imigendekere y'iki gikorwa, kubera ko aribo baza abaturage bashobora gusonza bagatangirirwaho guhabwa ibiribwa, kandi bigatangwa hubahirizwa amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Tubanje dukora urutonde rw'abakeneye ibyo biryo dabord, turangije noneho tuba twaranja uburyo ki tugomba kubikora mu kagari bituye duhereye ku mudugudu no mu masibo yacu. Kubw'ibyo rero ntago nta muturage n'umwe uri bwicwe n'inzara, kubera yuko ibiryo birahari, sitoke urabona zirahari, ntararuguru hose zirahari, nta kibazo gihari, ibintu biri aranje di neza nk'uko bitegetse. Umurenge ibyo kurya barabizana tukabishyira ku mudugudu, noneho nyuma tukagenda tujya mu isibo twegera umuturage uri kuri lisite tukamuha, ariko twirinda ko abantu bakwegerana mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Tugenda dufata ibyo kurya buri muntu tumugereza ku muryango we, tukamubwira tukadusimira, bikarangira tukabimuha, ntabwo baturajyana barumva cyane. Kuri uyu munsi kandi imwe mu mirenge yo mu mujyi wa Kigali yarangije igikorwa cyo gutanga ibi biribwa, indi gikorwa kirakomeje kugeza kuri uyu wa gatatu. Cyakora aho igikorwa cyasojwe ku mirenge, cyari ibiribwa byo kugoba uko ari we wese wasonza cyangwa uwamara ibiribwa yahawe mbere. Twagaburiye imiryango 960 mu murenge wacu. Ndumva ari igikorwa turi busoze uyu munsi, yaba mu rwego rwo kubaha ibiribwa ndetse no mu rwego rwa reporting. Ariko nanone by'umwihariko ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali n'akarere by'umwihariko baradufashije, baduha stock ya emergency iyo twifashisha hagize muturage uhamagara. Mbere twahaye abaturage 5,678, ubu tugiye guha 9,755. Ibyo rero twari tubonye birara bigeze ku baturage uyu munsi byose. Ibyo turi kubona uyu munsi nabyo birashyirwa mu mifuka kugira ngo bijye mu masibo n'imidugudu, nabyo rero tuba twarangije kubitanga. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Profeseri Shyaka Anastase yongeye kwibutsa Abanyarwanda kwima amatwi abashaka gusiga icyashyize gahunda nziza muri ibi bihe bidasanzwe. Ashimangira ko nta muturage wo mu mujyi wa Kigali uzasonza kuko ibiribwa babyegerejwe, kandi Abanyarwanda bakomeze gufatanya. Ibi ni ibihe bidasanzwe, ni ibihe rero by'uko Abanyarwanda bose basenyera umugozi umwe, kandi tukibuka abavandimwe bacu b'Abanyarwanda no gufatanya, ariko cyane cyane no gutanga amakuru, kuko ibiribwa nk'uko mureba birahari, ariko birashoboka ko hariya hirya hari aho ushobora gusanga wenda mutwara siba yarangaye. Umudugudu ntakwiye kurangara, umudugudu ntarangara, uwo kagari ntarangara, uwo kagari ntarangara ni cyo umurenge ubereyeho, inzego zikagenda zuzuzanye dutyo, ariko turifuza ko ibi byose bigira uko bishyirwa ku murongo. Icyiciro cya kabiri cya gahunda yo gutanga ibiribwa ku baturage bagizweho ingaruka na gahunda ya guma mu rugo kubera icyorezo cya COVID-19 kigizwe n'imiryango isaga 60,000. Iki gikorwa nikirangira, abaturage bateganyijwe bakabona ibiribwa, umuturage wese ugize ikibazo cyo kongera kubura ibiribwa azajya ahamagara nimero itishyurwa ya 32,060, kandi ikora amasaha 24/24. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.